Siri bari gutekereza ariko Siri wabaye utaradabona nyokobukwe umite mubwira ngo ari umuntu bita ngo Sylvie ngo uzaba Uzamubwire ko wari witwa Cyusa. Ndamubwira. Mubwire ati Cyusa. Atamenya umukazana yamenya nde? Umukwe. Oya, umukazana niwe wa mbere, umukoza nyuma. Umukazana ni neza. Yabaye umukazana tayari. Njyewe mama, ariko njyewe naremeye. Aba aribo bari kuntiza. Undi ngo niwe wajyanira ngo ubuntu. Ariko ukuntu cyakora Amujyana sinzi ibintu nagitaguhaye. Siriva abaye kazitunga. Jewe. Ikintu rero tugomba kwitwararika ni ukumwereka amafoto yacu twese, hanyuma ukamubwira ko natwe twabaye muri Ahubwo ibintu byo kuvuga ngo mwereke umukazana, ngo mwereke umukwe. Use si ujya mbere. Ni ukubanza nkamwereka ma dore mabukwe wanjye. Harya mami weho uri mabukwe ubona mama muri ba mwana. Ba mwana. Nasize byose zaje kukureba. Ndakurikizaho umukazana rero wanjye. Kuki ushyira inyuma kandi ari njyewe watumye abangaba baza muri Afurika? Ahubwo weho ibyo uzabibwire Rurangira. Nari kuza. Wari kuza gukora iki? Wari kuza kureba Rurangira. Oya, ugomba kubanza ukagenda ukansasira ku buryo ukamubwira ati uyu mukazana rero ni umukazana wawe w'ahazaza, ni umwana mwiza, afite imico myiza. Nyine ukabanza ukerekana imico yanjye myiza. Nubwo usanga asaba mu cyaro bazagusasira. Nzicara nta kibazo. Waba ukamuzana. Tuzajya dushaka indi nzu nini tumukure iyaba tumuzane, turamukuruye mu izina rya Yesu, turamubohoje. Haleluya. Yo mbega byiza kuri mama wawe, Imana we. Azaza tubane. Sinzi niba bizagenera nyine kubona umuntu bita mama akajya amamagara mama nyine mama wangire kugira yahita kwibagiza nyira ntukamuvuguriye toka kwa jina la Yesu. Nyirantambara ukuntu nyirantambara yagiye afata nari narishizemo ko nta mumama mwiza ubaho mama, ariko aho nakuboneye karibu yo kamara yego aho si ibyuya cyane babaye ni amahoro mvuye Muraho. Komera cyane. Komera Yesu ashimwe. Kamarade ahora mu miguruko. Noneho n'ibite ko mbona icyuya cyakureba. Ni amahoro. Tuguhe amazi? Oya nta kibazo. Iribagiza rero. Tuve muri siporo. Ahantu ugiye kujya. Ntiwibeshye ngo ugende, ntiwibeshye ngo ushingure ikirenge hano. Rahira iki ahantu ugiye kujya? Yego. Wabibwiwe n'iki? Narose ko Rugema hari ahantu bagiye kukujyana kandi umugambi afite ntabwo ari mwiza. Bakunzi ba filime za Musara, noneho murabona ko Iribagiza umunsi wari ugeze kubera ko Rugema na Fabiola bari bapanze kuba bakica uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, ariko Imana ibashije kuba yatabarira igihe yohereza umwana wayo Kamarade aza kuba yaburira Iribagiza kubera ko Kamarade yari aryamye akabasha kuba yarota Iribagiza bari kumugira nabi, kandi twamaze kubona ko Rugema na Fabiola ibyabo atari byiza cyane. Burya Imana ikora ibitangaza ikabasha kuba yasimbutsa umuntu urupfu. Nimba nawe wemera ko Imana ikuhindura ibintu, jyewe hasi muri comment wandikemo amena yuko tugiye kuba twarebera hamwe episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi se biraza kuba bimeze bite. Rero we icyo usabwa ni ukukanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzu y'Umusaraba, kubera ko tubonye ko Kamarade ibitangaza abashije kuba yakora akabasha kuba yaburira Iribagiza, kandi Iribagiza yaragiye kuba yagenda akajya kwishora muri uriya mugambi wa Rugema yari yapanze we na Fabiola. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane bigiye kuba byaza muri ino filimi, Kubera ko Fabiola ndetse na Rugema bari bashatse abicanyi bo kuba bakica uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, igihe bamutumagaho ngo agende hariya mu rugo bamubwire, ahageze ajyana na Cyusa. Rugema araseba, Rugema biramubabaza cyane kuba yarabonye Cyusa azanye na Iribagiza, bibasha kuba byamubabaza. Ariko kuri ino nshuro yaramushukishije ngo agiye kuba yamwereka mama we, kumbe yari agiye kuba yamwica, kubera ko twabonye ko yapanze na Fabiola avuga ati igihe yari arimo atyaza ibyuma muri episode yarangiye, avuga ati bazamujyana mu ishyamba ngo bagiye kumwereka mama we, Iribagiza bamwiciremo, nuko Rugema we bamufate bamuboheremo, babashe kuba bamukebaho akantu gatoya kugira ngo nibaza kuba bashaka Iribagiza basange yapfuye, Rugema we bamubohe ubundi bamukatagureho utuntu dutoya kugira ngo byerekane ko nawe yari yashimuswe, nawe yari agiye kuba yakishwa, babashe kuba batabara Rugema. Kandi Rugema ari we nyiri imipango, ari we wapanze kuba yakikatisha, kubera ko niwe uzaba wohereze abo bicanyi kugira ngo babashe kuba bakica uyu mwana w'umukobwa Iribagiza. Rero urumva ko Imana ikoze ibintu byiza cyane, ikohereza umuhungu wayo Kamarade akaza kuba yaburira Iribagiza ko urugendo agiye kuba yakora atari urugendo rwiza cyane, kubera ko yari araza kuba yahuriramo n'ibyago bikomeye cyane. Rero nimba nawe wizera ko Imana ikora ibintu igahindura ibintu byananiranye, jya hasi muri comment wandike amena, kubera ko tubonyemo ibintu bibashe kuba byashimisha abantu benshi. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, uri kandi kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Kandi hariho abantu batabasha kuba bakandika amena, manuke muri comment mushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, kubera ko ni ibintu byinshi tugiye kuba twarebera hamwe kandi bikomeje kuba byatungura abantu benshi hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko tubonye ko Imana ikoze ibitangaza, ibasha kuba yahosha umugambi wa Rugema ndetse na Fabiola bari bapanze, imitego yabo iri kugenda ibashibukana. Rero nimba wishimiye ko Rugema na Fabiola ibintu bari gupanga bitari kubasha kuba byacamo, kubera ko tumaze kubona ko Iribagiza amaze kuba yasimbuka urupfu inshuro nyinshi cyane, kandi bikozwe na Rugema ndetse na Fabiola, nibo bari kujya inama muri ino minsi, noneho igihe Nyiranambara atagihari. Rero nimba wishimiye ko Rugema na Fabiola akabo kashobotse, rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahantu haryoshye cyane, kuba Rugema na Fabiola bari gutega imitego ikabasha kuba yashibuka nta kintu ishibukanye, hari uwo bazatega noneho ushibukana we bashatse kuba batega Iribagiza. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane, burya ni ibitangaza by'Imana bibasha kuba byagaragara hano muri ino filimi. Ese ni irihe somo wewe ukuramo hano muri ino filimi, kubera ko habasha kuba hatambukamo amasomo menshi atandukanye, byose turaza kuba tubirebera hamwe. Rero nimba tubashije kuba twayana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi wowe nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe, nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba bakurikira filimi Inzira y'Umusaraba bakabasha kuba bagera hano. Rero ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe, kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza we ibyishimo byari byinshi cyane byo kuba yajya kuba yareba umubyeyi we, ariko ntago byigeze bibasha kuba byamuhira, kubera ko we na Cyusa ndetse na mama na mama Cyusa we bari bishimiye cyane, ndetse n'uriya mukobwa Sylvie bari bazi ko Iribagiza agiye kuba yabona mama we, batangiye kuba bakitoranya umuntu uraza kuba yabanza kuba yabwira mama we. Mama Iribagiza aramutse kuba yaboneka umuntu yari kubasha kuba yavuga muri no muryango wo kwa Cyusa, buri wese ari kwitoramo uwo baraza kuba bavuga mbere, kubera ko byari ibyishimo gusa kuba Iribagiza yaragiye kuba yabona mama we, ariko ntabwo byigeze bigenda neza, kubera ko Rugema nyine yari yarapanze imipango yo kuba yakica Iribagiza, ariko ntabwo byigeze bimuhira. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza atabashije kuba yagenda, kuba Imana yohereje umugambi wayo ukohereza uyu mwana w'umuhungu Kamarade akaza kuba yaburira Iribagiza, kubera ibintu byari bigiye kuba byamubaho atari ibintu byiza cyane. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yagana mbere, kubera ko uriya mwana Cyusa we nta kindi kintu yari yitayeho, kandi Iribagiza yari ashaka kuba yagenda wenyine, yarabujije Cyusa kuba yamukurikira, kubera ko bajyanye kwa Rugema. Rugema nubwo byamubabaje cyane, ariko Cyusa yabashije kuba yarinda uyu mwana w'umukobwa Iribagiza. Ariko kuri ino nshuro urugendo yari agiye kuba yakora rwari urugendo rwa wenyine, kubera ko yari yanze ko Cyusa amukurikira, kubera ko ngo Cyusa atera akavuyo. Rero uri kumva ko Iribagiza burya umunsi we wari ugeze, ariko ntago bibashije kuba byakunda. Burya nimba nawe wemera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, igahindura inzira mbi wari ugiye kuba wacamo ugacamo nziza, jya hasi muri comment wandike amena, kubera ko ibintu tubashije kuba twabona muri ino filimi ni ibintu byiza cyane, ni ibintu bibashije kuba byashimisha abakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba, kuba Iribagiza yaragiye kuba yapfa, ariko kuri ino nshuro akabasha kuba yarokoka, kandi akarokorwa n'umuntu tutari twiteze ko araza kuba yazamo tutari twiteze ko araza kuba yabimenya kubera ko atari yigeze abibaganiriza kugira ngo babashe kuba bamuherekeza. Iribagiza rero yari agiye kuba yajyana na Rugema wenyine, kandi Fabiola we ntago amufitiye umugambi mwiza kubera ko n'ubu agifite inzika, kubera ko bari bavuze ati bashaka kuba baca intege musaza wa Iribagiza, kandi twamaze kumenya ko musaza wa Iribagiza nta bintu byinshi azi kuri uyu muryango, kubera ko we atazi nimba n'iriya mitungo ari iyabo, ni Iribagiza wabashe kuba yakibuka wenyine. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Se biraza kuba byagana he? Byose turagenda tubirebera hamwe uko byagiye biranga iyi filimi yacu, ubundi tuze tureba se ibintu biraza kuba byagenda gute muri episode ikurikira. Rero nimba tubashije kuba twagirana hano tukiri kumwe, mwandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe, nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, kubera ko ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubona hano muri ino filime bitangiye kuba byatungura abantu benshi. Ndaza kuba nakubwira akandi kantu kabashije kuba karanga iyi filime, kabashije kuba kashimisha abantu benshi, karaza kuba katera amatsiko abantu benshi, ariko ndaza kuba nayakumara kubera ibyiza bigiye kuba byazamo bikomeje kuba byatungurana hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Ese mama Iribagiza biraza kuba byamugendekera gute, kubera ko twabonye ko afitanye umwana na Rugema, kandi uwo mwana akaba atangiye kuba yakura, akaba ashaka kuba yamenya ukuri by'ibyo se akora. Se mama wa Iribagiza araza kuba yamubwira ngo iki? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe, kubera ko ni ibintu byinshi cyane uyu mwana akomeje kuba yabaza uyu mubyeyi, kandi uyu mubyeyi nta gisubizo na kimwe yabasha kuba yamusubiza, kubera ko nawe atabasha kuba yakibuka ibintu Rugema yamukoreye, kubera ko Rugema yatumye uyu mugore yibagirwa buri kimwe, yamuhaye uburozi butuma yibagirwa, niyo mpamvu atibuka ko afite n'abana, yibuka ko afite abana ntabwo yakabaye abana na Rugema, yibuka buri kimwe cyose Rugema yagiye amuhemukiraho, ntabwo bakabaye babana hano mu cyaro. Ariko Rugema akomeje kuba yabeshya uyu mugore cyane, kubera ko azi ko yamuroze, agumya amuneka mubaza nimba yarabashije kuba yakibuka ko afite abandi bana, ariko mama Iribagiza we ntabyo azi ko afite umwana bita Iribagiza akagira n'umuhungu bita Rurangirwa, kubera ko Rugema yabashije kuba yamuha uburozi butuma atibuka buri kimwe cyose. Rero uyu mwana we akomeje kuba yamubaza ibibazo bikomeye cyane, ati papa akora iki, kubera ko uyu mugore nta kintu na kimwe azi, kubera ko yibuka ikintu cyose cya nyuma y'uko ahura na Rugema, kubera ko yakangutse avuye muri koma abona Rugema wenyine, niyo mpamvu amwita umugabo we, nta nubwo Rugema yigeze atereta uyu mugore kugira ngo babane. Rero uri kumva ko filimi yacu ikomeje kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Ese uyu mugore igihe azabasha kuba yakibukira hazaba iki? Byose turaza kuba twabirebera hamwe. Wowe nimba tubashije kuba twagirana hano kuri uno munota tukaba tukiri kumwe, nkandira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe, nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, kubera ko ni byinshi cyane dukomeje kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu, kandi biraza kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko uyu mwana we akomeje kuba yabaza ibibazo mama we avuga ati Rugema akora iki, papa wacu akora iki, kubera ko uyu mugore nta kintu na kimwe ari kubasha kuba yasubiza uyu mugore, kubera ko arimo amubwira ati papa wawe akora mu mujyi aba yaragiye kudushakira imibereho, ariko uyu mwana ntabwo yigeze akira amakenga, kubera ko ashaka kuba yabona papa we, ashaka kuba yamenya ikintu akora cya nyacyo. Kandi twabonye ko Rugema we ibye bitari byiza cyane, kubera ko abesha uyu mugore ngo afite akazi mu mujyi, kumbe abagiye kuba yagambanira abana b'uyu mugore kugira ngo abashe kuba yabica abakure mu nzira, kubera ko twamaze kubona ko ashaka kuba yakura mu nzira Iribagiza kugira ngo areke kumubangamira, kugira ngo atazabasha kuba yamujyana mu nkiko, kubera ko ari we Rugema ufite imitungo y'uyu mugore, ndetse Iribagiza niwe wenyine umaze kuba yabyibuka. Rero uri kumva ko filimi yacu iri kugenda igana ahandi hantu haryoshye cyane, itangiye kuba yashimisha abantu benshi, kuba Iribagiza yamenye ko afite mama we, kandi Rugema noneho akabasha kuba yabimwemerera, akaba yaragiye kuba yahamwereka, ariko yari imigambi yo kugira ngo amwice. Ntabwo Rugema yari kwerekana uyu mugore yuko twamaze kubona ko ari ibanga rikomeye cyane, niwe urizi wenyine aho hantu mama Iribagiza ari. Uri kumva ko rero ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi iri banga ntabwo ashaka kuba yanaribwira na Fabiola umugira inama, kubera ko Fabiola nawe ntabwo amwizera neza, ntabwo Rugema yizera uyu mukobwa Fabiola, nubwo amufasha kuba yamugira kubagira inama zo kuba bapanga uburyo bagomba kuba bakicamo Iribagiza ndetse na musaza we kugira ngo batazabasha kuba babajyana mu nkiko. Se Fabiola we yungukira hehe? Rero ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubona hano muri ino filimi yacu, bikomeje kuba byatungura abantu benshi, bikomeje kuba byazamo kandi biri gukomeza binashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Ese igihe mama Iribagiza we azabasha kuba yakibukira azabasha kuba haba iki? Kubera ko twamaze kubona ko mama Iribagiza nta kintu na kimwe yibuka, yuko yibuka yakaba yibuka ko Rugema ariwe wamwice umugabo akabasha kuba yamutwara gakeya, Rugema akabasha kuba yajya mu mategeko akajya kuba yafungwa, kubera ko mama Iribagiza aramutse yibutse urumva ko byaba ari ibintu byiza cyane, akibuka ko afite abana akajya mu mujyi, akibuka ko afite n'imitungo, uri kumva ko byaba ari ibintu byiza cyane, akaza kuba yafatanya na Iribagiza ndetse na musaza we kuba bashyira Rugema mu butabera, kubera ko Rugema ibintu yakoze ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko yishe umugabo w'uyu mugore mama Iribagiza. Niyo mpamvu mubona agendera hano mu kagare, mubona agendera ku mbago, ni Rugema byose wabiteye. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yazamo ibindi bintu bibashe kuba byaryoha cyane, kuba Rugema ibyo bigiye kuba byajya ku mugaragaro. Se Iribagiza we azabona mama we? Rero jya hasi muri comment ubashe kuba watubwira, ubundi twebwe turaza tugusobanurira mu nyuma uburyo ibintu biraza kuba byesitaye muri episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi, yuko tuba turi kugenda tureba ibintu biraza kuba byaranga episode yacu, ibintu biraza kuba byashimishamo abantu benshi cyane bakunda filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko dukomeje kugenda tubonamo ibyiza kandi gusa bikomeje kuba byaryoha. Rurangirwa we musaza wa Iribagiza yamaze kuba yamenya inkuru nziza yuko mama wabo akiriwe. Iribagiza yabashe kuba yamumenyesha iyi nkuru, byabashe kuba byamushimisha cyane, ariko abashe kuba yagira Iribagiza inama yo kuba yakitonda mu bintu byose arimo, kubera ko Rugema ntabwo yabasha kuba yamuha mama we wa nyawe, kubera ko twamaze kubona ko ibya Rugema atari byiza cyane, yari ashaka kuba yakica Iribagiza nubwo yabashe kuba yacika runo rupfu. Rero niyo nama musaza wa Iribagiza yamugeraga, ariko Iribagiza we ibintu yari atangiye kuba yakora ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko yari yanze noneho n'umuntu umuherekeza, yari ashaka kuba yagenda wenyine we na Rugema. Imipango ya Rugema ndetse na Fabiola uri kumva ko yari igiye kuba yatangira kuba yacamo iyo kamarade ataza hano mwa runo rugo ngo abashe kuba yabagira inama yuko urugendo rwa Iribagiza rusubitswe, kubera ko Imana ibasha kuba yakorera muri uno mwana w'umuhungu Kamarade ndetse na Emile. Mwabonye ko ari nabo bamushakiye n'umuti wa mbere kugira ngo bazabashe kuba azabashe kuba yakibuka buri kimwe cyose. None ubu kuri ino saha Iribagiza yibuka buri kimwe cyose, ariko ibintu yaragiye ko yakora ntabwo ari ibintu byiza cyane, yarakoze ikosa rikomeye cyane ryo kuba yakizera Rugema ibintu yarabashije kuba yamwizeza kuba yajya kuba yamwereka mama we. Ntabwo Rugema ari byo bintu yarahamagariye Iribagiza, kubera ko yarashaka kuba yamwica. Rero nibyo musaza we yamugiragamo inama, avuga ati wowe Iribagiza ugomba kuba wakitonda mu bintu byose Rugema agomba kuba yagukorera, kubera ko Rugema twamaze kubona ko yahindutse undi muntu, ntabwo agishaka uyu mukobwa Iribagiza nubwo yamureze akabasha kuba yakora, ariko ntabwo akimwiyumvamo, ntabwo ashaka ko abaho, ahubwo ashaka ko yamwica kugira ngo atazabasha kuba yamufungisha kubera ibikorwa bye yakoze byo kuba yamukura mu mitungo y'iwabo. Iriya mitungo yose Rugema arimo niyo y'ababyeyi ba Iribagiza, kandi twamaze kubona ko papa Iribagiza yapfuye nubwo hasigaye mama Iribagiza nawe mu buzima bwo mu cyaro abayeho nabi, ntacyo iriya mitungo yigeze imumarira, kubera ko Rugema atajya amwitaho cyane, kubera ko twamaze kubona ko inzara itangiye kuba yabicira mu cyaro, kandi umwana yabyaye akomeje kuba yahata ibibazo uyu mubyeyi mama Iribagiza bikomeye cyane. Se ni ibihe bintu birakomeza kuba byaranga iyi filime? Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba wizera ko burya Imana ikora ibitangaza, Iribagiza akabasha kuba yarokotse, kandi kuri ino nshuro none ibintu bikaba bigiye kuba byamera neza, kubera ko yohereje umumarayika wayo Kamarade. Nk'uko twamaze kubona igihe musaza wa Iribagiza yarozwe, twabonye Kamarade na Emile baba bazanye umuti wo kuba baha musaza wa Iribagiza. Rero uri kumva ko aba bana batangiye kuba bakoreshwa n'Imana, kubera ko Kamarade we ibyo bitangiye kuba byamera neza, kubera ko aburiye Iribagiza, kandi nize ntego ze mu buzima bwe ni ugukiza Iribagiza akabasha kuba yakibuka byose. Rero nimba nawe wemera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko ni ibintu byinshi twamaze kugenda tubona. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo dukomezanye kubana ibintu bimeze neza, yuko turaza kuba twarebera hamwe se biraza kuba byagenda gute muri episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi. Kandi twamaze kubona ko uyu mukobwa Sylvie ibyo bikomeje kuba byagenda neza, kubera ko ashaka kuba yakitondesha musaza wa Iribagiza kugira ngo babashe kuba bakora ubukwe. Rero abantu bishimiye ko musaza wa Iribagiza Rurangirwa yakora ubukwe n'uyu mukobwa Sylvie, ujya hasi muri comment uvuga ati dushaka ubukwe bwa Iribagiza ndetse na Cyusa kugira ngo tubashe kuba twakora ubwa Sylvie ndetse n'uriya musaza wa Iribagiza. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane bigiye kuba byaranga filimi yacu, kubera ko Iribagiza namara kuba yabona mama we ibintu bizahita bimera neza, agahita atangira kuba yakora ubukwe, bagahita bategura ubukwe igitaraganya bakabasha kuba bahita butaha ako kanya, kubera ko azaba abonye mama we. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane bigiye kuba byaranga filimi yacu. Rero nimba tubashije kuba twajyana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe, nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni ibintu byinshi cyane byabashije kuba byaranga filimi yacu, bitangiye kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Ese wowe ni irihe somo wabashije kuba wakuramo? Rugema akwigisha irihe somo cyangwa Fabiola, kubera ko imigambi yabo itangiye kuba yapfuba, kubera ko ikipe yabo yatangiye kuba yahomba, kubera ko bari bashaka kuba bakica Iribagiza, ariko umugaragu w'Imana Kamarade akabasha kuba yahagera. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane kandi twamaze kubonamo byinshi byabashije kuba byashimisha abantu. Ese mama Cyusa we akwigisha irihe somo iyo ari gusengera abantu cyangwa yarimo aganira hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba? Rero ni abantu benshi cyane babasha kuba batanga amasomo abasha kuba yashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba, yuko twamaze kubona ko uyu mukobwa Sylvie ndetse na musaza wa Iribagiza bo bari gutanga isomo ryiza, kubera ko urukundo rwabo rutangiye kuba rwamera neza, nubwo Kanyana ashaka kuba yabatandukanya, ashaka kuba yabakorera ibintu bitari byiza cyane, kubera ko twamaze kubona ko Kanyana atiteguye kuba yarekura uyu musore, adateze kurekera kuba yamukunda, ahubwo ngo bizarashiduka yabaye umugabo we. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yazamo ibindi bintu bitangiye kuba byatungurana, kubera ko twari tuzi ko filimi yacu igiye kuba yarangira, ahubwo nibwo igiye kuba yatangira kuba yaryoha, kubera ibintu biri kugenda bizamo ibintu tutari twiteze ko biraza kuba byazamo, kubera ko Rugema we ibyo bigiye kuba byarangira, kubera ko imigambi ye igiye kuba yapfuba. Twamaze kubona ko mama Iribagiza ahari kandi ari mu cyaro, kandi nicyo kiri gutinza Iribagiza kuba yabona mama we kugira ngo abashe kuba yashyira Rugema hasi, kubera ko ibimenyetso byose yamaze kuba yabibona. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, kandi yamaze kuba yabona abaterankunga, kubera ko twabonye ko papa Kamarade yiteguye kuba yafasha Iribagiza kuba yarega Rugema mu rukiko, akabasha kuba yatanga buri kimenyetso cyose gikenewe.